kuba mfuye byo nzizi bya politique nigiba byiyemeje ntabwo ari jeje nyine uzabuze izi politique urujijo ni rwose ibyo kwibaza nabyo ni byinshi ninde wishe Faustin Twagiramungu alias Rukokoma ni leta ya Kigali cyangwa ni izabukuru ni inkuru yatunguranye ariko kandi yatangiye kuba kimpomo ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatandatu tariki 2/12 2023 ahagana saa 7 nibwo ibitangazamakuru bitandukanye ibikomeye n'ibyoroheje ibya leta n'ibyigenga byose byatangiye kwandika ko umukambwe Twagiramungu Faustin yitabye Imana uyu akaba umugabo w'ikimenya bose by'umwihariko muri politike y'u Rwanda dore ko yanabaye ministre w'intebe w'u Rwanda nyuma ya genocide yakorewe abatutsi uyu mugabo benshi bo bumvise izina rye bahita bibuka Rukokoma dore ko ari nako kazina yataziri ubu rero yapfuye ku myaka 78 y'amavuko ni Jackson Dushimimana wumva nk'ibisanzwe.